Ese waba wari umaze iminsi uvuga uti noneho ndahera hehe niga Icyongereza cyangwa se English muri rusange? Now tugiye gutangirira ku bintu bijyanye na irregular verbs. Ibi si igitangaza kubera yuko ntabwo tubashije guhera kuri alphabets cyangwa se alphabe cyangwa se ingombajwi mu Kinyarwanda, ahubwo tugiye gukomeza nk'abantu bakuru turebe ibintu by'ingenzi kandi bibanguka mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ngibi mu ncamake ibyo tugiye kurebaho, hanyuma tugasoza isomo ryacu ry'uyu munsi. Tugiye kubanza dusuzumire hamwe muri rusange nk'uko twamaze kubivuga ibintu byitwa irregular verbs. Irregular verbs byaba byiza mbanje kuvuga ibyo ari byo. Mu Kinyarwanda tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'inshinga zitwa irregular. Ni inshinga zidakurikiza amategeko asanzwe agenga inshinga cyangwa se uburyo ibikorwa bigenda bikorwa mu gihe gitandukanye. Aho ni mu rurimi rw'Icyongereza kandi of course turi buze kubibona. Tugiye kureba rero izo irregular verbs kandi turajya tureba ingero zadufasha. Ubu ngubu ibyo dukeneye ntabwo ari ukwiga duhereye kuri rimwe cyangwa kuri zeru, ahubwo ni ibintu byadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi busanzwe. Let's start. Reka dutangire tureba zimwe muri izo nshinga zitwa irregular zidakurikiza amategeko. Ariko se ni mu buhe buryo zidakurikiza amategeko? Ntabwo ari amategeko ya leta, ahubwo ni amategeko azigenga cyangwa se agenga ibihe izo nshinga zikoreramo cyangwa se zikoreshwamo. Reka duhere nko ku nshinga ya mbere tudatinze yitwa go. Akenshi iyo tuvuga inshinga mu rurimi rw'Icyongereza dukoresha to, ariko reka tujye duhita tubivugira hamwe. Go cyangwa se to go bivuga genda, go. Of course ngira ngo murabibona, turajya tuvuga inshinga tugerageze no kuyisobanura. Muri present cyangwa se muri ako kanya, mu gihe cy'uwo mwanya turavuga ngo go, genda. Muri past ni mu gihe cyashize, turavuga ngo went ni yagiye cyangwa se wagiye cyangwa se bagiye, biterwa n'uburyo washatse kugaragaza ukora cyangwa abakora igikorwa. Ibyo tuzabireba na, wa, ba, ya cyangwa se ba ari benshi, bagiye, tuzabireba uko babyita mu Cyongereza mu minsi mikeya iri imbere. Hanyuma hakaba icyo bita past participle, akaba ari igihe kigaragaza igikorwa cyahise cyangwa se cyatambutse mu kanya kashize, tukaba tuvuga gone. Ubwo mu Cyongereza tugira go, went, gone, usibye ko wenda uko iminsi izagenda iza tuzareba na future cyangwa se ahazaza. Mu gihe kizaza bwo twavuga ngo iki? Tugiye kwibanda ku gihe cy'uyu munsi cyangwa se cy'aka kanya, turebe ku gihe cyashize, turebe n'igihe cyarangiye ariko kitari icya kera cyane. Igihe cyashize ariko kitari icya kera cyane hashize. Reka dufate ingero nkeya, urwa mbere hano ruravuga ngo I go to school every day. I go to school every day. Iri jambo riravuga ngo buri munsi njya ku ishuri. I go to school every day. Ubwo iyo tuvuze ngo, iyo dushaka kuvuga ngo nagiye ku ishuri ejo, turavuga ngo I went to school yesterday. I went to school yesterday. Nagiye ku ishuri ejo hashize. None se nshaka kuvuga igihe cyashize ariko kitarambiranye cyangwa se kitari icya kera cyane, twavuga ngo iki? I have gone to school. I have gone to school. Iyi yari inshinga imwe ivuga ngo go cyangwa se kugenda. Reka turebe iya kabiri. It bivuga ngo rya. Mushobora kuza kwihangana nimusanga hari ibyo tuvuga ariko tukaba dusanzwe tubizi, ariko n'ubundi kurya ni ibintu bihoraho, reka tunabyige. It, rya.
Muri present turavuga ngo eat, rya, fungura. Past tukavuga ngo ate, yariye cyangwa se wariye cyangwa se nariye, bariye. Mbese tuzabisuzuma turebe ni iki gisimbura na, wa, ya, ba, twa na ba mu gihe ari benshi bariye. So mu gihe cya nonaha turavuga ngo eat, rya, nonaha. Ate, nariye. Hanyuma muri cya gihe kitarambiranye ariko cyashize tukavuga eaten. So reka dufate ingero nkeya. Examples: I eat food. Ndya amafunguro cyangwa se mfata amafunguro. Noneho mu gihe cyashize wenda cy'ejo tukavuga ngo I ate food yesterday. Nariye amafunguro ejo, nafashe amafunguro ejo. Hanyuma se mu gihe cyashize ariko kitarambiranye, I have eaten food. Nafashe amafunguro. Aha yari inshinga yo kurya. Noneho see, reba. Ubwo nonaha turavuga ngo see, reba. Past saw, narebye cyangwa se nabonye. Hanyuma past participle tukavuga seen ni igihe gitoya cyashize ariko kitarambiranye. So see, reka dufate ingero nkeya. Example: I see the bird. Ndabona inyoni, ndi kubona inyoni. I saw the bird. Nabonye inyoni. Hanyuma se mu gihe cyashize kitarambiranye, I have seen the bird. Nabonye inyoni. So iki ni igihe cyashize ariko kitarambiranye. Turebe indi nshinga yitwa take. Fata cyangwa se akira. Akira. Take. Ubwo muri uyu mwanya turavuga ngo take. Tuze turebe urugero. Hanyuma past tuvuge ngo took. Nafashe cyangwa se wafashe cyangwa se yafashe cyangwa se bafashe, bakiriye. Past participle ni taken, ni ikintu wafashe ariko mu gihe kitarambiranye. Reka dufate ingero. Example: I take a book. Ndafata igitabo. I took the book. Nafashe igitabo ejo hashize. Ngira ngo birumvikana. I took the book yesterday. Ejo hashize nafashe igitabo. Now I have taken the book. Nafashe igitabo. Ndizera birimo kumvikana. Now give cyangwa se tanga. Ubwo nonaha turavuga ngo give, tanga. Past gave, natanze cyangwa se past participle given, natanze. Tanga, natanze. Ingero. Example: I give you a gift. Nguhaye cyangwa se ndaguha impano. I gave you a gift. Naguhaye impano last week. Mu cyumweru gishize naguhaye impano. I gave you a gift last week. Naguhaye impano. Now I have given you a gift. Naguhaye impano. Ndizera birimo bigenda byumvikana. Then we have write, andika. Present turavuga ngo write, andika. Past wrote, wanditse. Past participle written, nanditse ariko mu gihe gitoya cyashize. Urugero. Example: I write a letter. Ndandika ibaruwa cyangwa se nandika ibaruwa. Now I wrote a letter yesterday. Nanditse ibaruwa ejo hashize. Yesterday ni ejo hashize. Then I have written a letter. Nanditse ibaruwa. Icyo gihe ntitumenyaho isaha, ntitumenya isaha twabikoreye, ariko icy'ingenzi ni I have done. I have written. Nanditse. Reka turebe ku yindi nshinga. Drink, soma cyangwa se nywa. Ntabwo ari gusoma ibitabo. Drink ni ukunywa. So turavuga ngo drink, present, drink.
soma, inywa. Past, drank, yanyweye, wanyweye. Past participle, drank, drank. Drank ni yanyweye mu gihe gito cyashize. Now, example, I drink water, ndanywa amazi. Then I drank water this morning. Mu gitondo nanyweye amazi. Hanyuma I have drunk water, ni nanyoye amazi. I have drunk water, nanyoye amazi, ariko mu gihe gitoya gishoboka kitazwi, kitamenyekanye. Dusoreje ku nshinga ivuga ngo run. Run ni ukwiruka. Iyo tuvuze ngo to run ni ukwiruka, naho run iruka. Present ni run, past ni run, past participle run. Murumva ko bijya gusomwa kimwe ariko biratandukanye kuko byandikwa mu buryo butandukanye. Run ya present, run ya past na run ya past participle. Example, I run faster. Ndiruka cyane, ndihuta cyane. Hanyuma I ran yesterday, ejo narirutse. I ran yesterday. Then I have run in the race. Nirutse mu isiganwa. So, gahunda yacu ni iyi ngiyi, ni uku nguku iteye. So, if you wish, niba wifuza ko dukomezanya, press subscribe button, kanda subscribe kugira ngo hatazajya hagira isomo na rimwe rigucika. Iri ni isomo rya A, kandi nk'uko twabibonye muri description, muri SAMO group, muri group runaka, ndetse no muri description y'iyi channel yacu, ni ukureba tukamenya ese twaba tubona ibintu bikomeye tukabitindaho cyane, cyangwa se tubona ibyoroshye tukumva yuko ari ibintu twarenze byataye igihe. So don't judge, follow the course. Nta mpamvu yo kubitindaho, ahubwo niba wifuza gukomeza, reka dukomeze tubitegurire hamwe, tubisuzume. Kora subscribe, kore like cyangwa se na comment kugira ngo ujye ukomeza ubona amasomo.